Mwirewa neza mwese nshuti bakunzi ba radio y'urumuri ikaze muri aya makuru yo kuri uyu wa gatatu tariki ya 14 Ugushyingo umwaka wa 2018. Ayo uyu munsi ni amakuru areba Rwanda gusa. Kuri uyu wa gatatu Minisiteri y'Ubucuruzi mu Rwanda yashyizeho ibiciro bishya by'ibirayi, yongera no gusaba ko umusaruro wose w'ibirayi ugomba gucuruzwa unyujijwe ku makusanyirizo. Ese abanyarwanda bose banyurwa n'uburyo bwo kugena ibiciro? Ese bose niko banyurwa na gahunda y'amakusanyirizo? Turumva umwe mu mpuguke zakoze igihe kinini mu mishinga inyuranye y'ubuhinzi mu Rwanda igitekereza bifiteho. Muri aya makuru turagaruka ku mihikirano isabwa n'impuzamashyaka P5 isaba ibiganiro byayihuza n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Turumva Victoire Ingabire Umuhoza uko abisobanura. Naho mu bandi banyapolitike turumva Perezida w'ishyaka Ishema ry'u Rwanda Nadine Kasinge uko mu ishyaka ryabo babona kiriya cyifuzo cya P5. Turanagaruka ku nama nyungurana bitekerezo ku mahoro yabaye ejo bundi aho n'u Rwanda rwari ruhagarariwe hano mu Bufaransa. Mu kanya nahamagaye muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda mvugana n'umunyamabanga wa Leta Olivier Nduhungirehe, mubaza kuri iyo nama n'ibifitanye isano nayo. Ibisubizo bye ni mu kanya gato. Mu makuru y'imikino, Amavubi ikipe y'u Rwanda y'abatarengeje imyaka 23 imaze kunganya n'iya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu mukino waberaga i Rubavu ni mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Umukino urangiye ari ubusa ku busa ku makipe yombi. Uri mu rwego rw'amajonjora azagaragaza amakipe azajya mu gice cya nyuma cy'igikombe cya Afurika cy'ibihugu umwaka utaha rero w'2019 mu gihugu cya Misiri. Kuri mikro hani pari muri studio ya kane ya radio y'urumuri ndi Jean Claude muri Dabi mu mwanya na makuru ku buryo burambuye. Nkuko nabibabwiraga mu ntangiriro, kuri uyu wa gatatu tariki ya 14 Ugushyingo Minisiteri y'Ubucuruzi mu Rwanda imaze gushyiraho ibiciro bishya isaba ko byakubahirizwa. Nkuko tubisoma mu kinyamakuru cya hafi y'ubutegetsi Igihe, bikaba bigaragara ko ibirayi bya Kinigi bamwe bita Gikungu umuhinzi azajya ahabwa hagati y'amafaranga 170-175 ku kiro, igiciro ku ikusanyirizo kikaba hagati y'amafaranga 148 n'amafaranga 193, igiciro cy'ikiranguzi Kigali kikaba hagati y'amafaranga y'amanyarwanda 218 kugeza kuri 223, naho igiciro cyo kudandaza ku muguzi kikaba hagati y'amafaranga 240 na 245 ku kiro. Ubundi bwoko bw'ibirayi burimo Kirusege, Mabondo, Kuruza, Kirundo, Rwashaki, Nsegema, Rwangume na Victoria umuhinzi azajya ahabwa hagati y'amafaranga y'amanyarwanda 145 ku ikusanyirizo 158 kugeza ku 163 ku kiro. I Kigali birangurwe ku hagati y'amafaranga y'amanyarwanda 187 kugeza kuri 192, naho umuntu usanzwe abigure hagati y'amanyarwanda 205 kugeza kuri 210. Ibirayi byitwa Peko umuhinzi azajya ahabwa amafaranga y'amanyarwanda hagati y'ijana 20 kugeza ku 125 ku kiro ku ikusanyirizo, hagati y'ijana 36 kugeza ku 143 bigeze i Kigali birangurwe hagati y'ijana 63 kugeza ku 177, mu gihe igiciro gitangwa n'umuguzi ku kiro kizaba ari 185 kugeza ku 190. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, Ministre Soraya Hakuziyaremye akaba yibukije ko umusaruro wose w'ibirayi ngo ugomba gucuruzwa unyujijwe ku makusanyirizo. Mu kanya tuganiriye n'impuguke mu by'ubuhinzi yabikozemo igihe kinini ndetse akora mu mishinga inyuranye harimo n'ikigo cy'ubushakashatsi cya Izar. Uwo ni Charles Ndereyehe, aratugereranyiriza ibyo tubona muri iki gihe n'ibyo mu myaka yashize aho yakuye ubunararibonye. Agira icyo atubwira ku makusanyirizo. Ese yahozeho, byari itegeko kuba ariho umuntu agurishiriza, Leta yagenaga ibiciro byanze bikunze bigomba gukurikizwa ku bicuruzwa nk'ibirayi. Charles Ndereyehe: urakoze Jean Claude. Nta biragoye kuvuga kuri politike y'ibiciro n'ubuhinzi mu Rwanda, kubera ko ubundi ntabwo igiciro bagishyiraho, igiciro cyishyiraho
bikurikije umusaruro abantu bababonye bikurikije isoko bikurikije bituruka hirya no hino ariko ni byiza ko ministeri y'ubuhinzi cyangwa se y'ubucuruzi ivuga iti igiciro fatizo cyaba kiniki ibyo nabyemera kuvuga igiciro fatizo nibyo kugira ngo umuturage nibagiye nko ku isoko avuga ati ndahenzwe kubera yuko igiciro abahanga batubariye cyegeranye n'aya ngaya ariko ubundi nta wagombye gutegeka umuturage ngo nagurishe byanze bikunze igiciro cy'umusaruro we kuri iki giciro ariko byose bitsira mu iterura kuko urabyumva niba bavuze bati umuntu agomba guhinga igihingwa kimwe akaba aricyo bamutsindagiriraho akaba akavuga ko adashobora no kukigurisha aho ashaka urumva rero ko biba byapfuye arega urabona nigeze kubiganira na mugenzi wawe Serge ikibazo kikomeye cyo mu Rwanda ni ugushaka kuvangitiranya za politike na kwita za liberalisme ni ukuvuga ibiciro byishyiraho umuntu agakora imishinga ye umuntu agakora ubucuruzi bwo kabyumva n'uburyo bwa gisosiyaliste kigiye ndetse kuba igikomuniste cyo kuvuga ibyo bita economy planifié mu gifaransa cyo kuvuga ngo ibintu bigomba guhingwa gutya bigomba gusarurwa gutya igiciro kizaba iki ngiki nta wundi uzabikora uretse leta kuko ubwo ni ubucuruzi bwa leta aho ngaho rero hari ikibazo gikomeye cyane ikindi kibazo gikomeye ni amakusanyirizo ubundi mu buhinzi nyabwo nino burahari kandi na hano haba amakusanyirizo ziko hano banahinga n'ibirayi cyane ubundi ikusanyirizo ni ryagombye gufasha umuturage kumurengera igihe abuze ukundi yabigira akavuga ati njyewe ndajyana ibirayi byanjye ku ikusanyirizo ariyo kera twitaga koperative nzi ko nibura barampa iki giciro byanze bikunze aho ngaho niho leta yagombye gushyira igiciro ikavuga iti dushyizeho amakusanyirizo azajya agurira abaturage umusaruro wabo w'ibirayi kandi azabiguriye kuri iki giciro ku buryo umuturage yavuga ati ntabwo nzahendwa nzahitamo kujya kuri koperative ariko iyo umubwiye ngo na agomba kujya kuri koperative ni ukuvuga ko mu by'ukuri ubumukumiki kandi rero niba nkumva neza urashaka kuvuga yuko ikusanyirizo rinabayeho haba n'uburyo bwo kurijyaho cyangwa umuntu akigira ahandi yishakiye uyu bundi niko bigomba kugenda ikusanyirizo ryagombye gushyirwaho na leta cyangwa n'abahinzi borozi ubwabo noneho bakavuga bati ntihariya tuzagurisha ku bushake bwabo umuturage agomba guhitamo aharamuhesha igiciro kimushimishije agomba guhitamo aharamutabara vuba none se nibi iryo kusanyirizo wumva bazaguha amafaranga hashize nk'ukwezi cyangwa amezi abiri kandi umwana wawe akeneye iki n'iki ukeneye kuriha mituweli ukeneye kuriha iki ntabwo wavuga ngo uzategereza icyo gihe ngo niho uzabonera amafaranga ubundi uko u Rwanda ruteye uko njya ndusoma mu makuru n'amakuru ajya ngeraho ubundi bagombye kureka umuturage akagurisha aho ashaka yaba avuze ati sinshaka kuvunika cyangwa kwibwa ndagurishiriza ku ikusanyirizo ariko kumutegeka ngo ntazasarura batamuhaye uruhushya ntazagurisha ahandi uretse ku ikusanyirizo ibyo ngibyo ntagahoma munwa nta nubwo nakwirirwa rwose mbitindaho ibyo ngibyo ni ibintu ntashobora njyewe kwemera na busa noneho urakoze Charles Ndereyehe ni ibihe bintu nka bitatu watubwira wumva byari bikwiye gukorwa kugira ngo umuturage yumve yisanzuye muri icyo gikorwa cy'ubuhinzi ariko nyine n'abandi bagitegerejeho umusaruro ni ukuvuga abaguzi bizere yuko batari buhendwe arega Jean Claude umuhinzi ni nka entrepreneur umuhinzi abyaza umusaruro umutungo we
aravuga ati igisambu mfite kugira ngo ntungire urugo nagombye guhinga ibinibi nicyo bivuga nta kindi kuko niba ubwiye umuhinzi uti hinga iki niki we guhinga iki ni ukuvuga ko ibyo yejeje yagombye kubona amafaranga ahagije yo kugira ngo agure ibyo adashobora kweza nta kindi nawo niba umuturage rero abona mu byo azeza nta mafaranga ahagije azavanamo kugira ngo agure ibyo adashobora guhinga cyangwa ibyo batamwemereye guhinga iyo ayo niyo mahano ya kabiri umuturage ubundi ajya mu murima we akavuga ati hano heri iki ndahinga iki niki iki ndakigemera urugo ni iki ni ngandura rugo iki ni kizantabara kiriya nzakigurisha nuko nguko umuturage atekereza nta kundi kujya kure ni nkuko nawe ufite amafaranga mu mufuka wawe uba ufite umushahara uwo mushahara ku kwezi bakagutegeka ngo uzawukoreshe gutya na gutya ndumva nawe wabyemera bariya bakozi bose birirwa bashyiraho ibyo biciro uwagenda akabategeka ngo umushahara wabo bawukoreshe ukorete bategetse ndumva nawe wabyemera niyo mpamvu rero icya mbere umuturage bagomba kumureka agahinga icyo abona cyagirira urugo rw'akamaro icya kabiri leta niba ishaka kumufasha no guteza imbere umusaruro igomba kumufasha kongera umusaruro nyine ishyiraho ayo makusanyirizo bakavuga bati tuvuge mbese igiciro rusange nk'uko nabonye bagishyize ngo niba ari kuri 200 nangahe bo icyo giciro koko niba umuturage ashobora kukibona nta kuntu atazajya kugurisha abantu kuko azabona bimufitiye inyungu impamvu umuturage atajyayo nuko ibitekerezo biba bicuramye ibyo abashyiraho ibyo biciro ko nta muturage wanga kugurisha harunguka nta muturage wagenda ibirometero 200 agiye kugurisha ibirayi ku 110 kandi afite ikusanyirizo riraho hafi rye riramuha 180 ntabwo umuturage ari igicucu niba ibintu bidakora rero nuko hari ikintu gikocamye noneho urakoze mu watubwira niba mu myaka yashize mu gihe cyanyu nawe wari uri muri biriya bintu by'imishinga wari muri biriya bintu by'ubuhinzi umunsi ku wundi ntabwo habagaho kugena ibiciro nk'uko nguko tubona minisiteri y'ubucuruzi yabikoze uyu munsi oya reka ngo urugero nko ku gikongoro dushaka guteza ingano imbere umuturage twajyaga kugura ingano ze ariko ntitwamutegekaga kuza kuzigurisha ni ukuvuga ko ni leta yajyaga kugurira no twashyiragaho amangazini bashobora kujya kugurishaho ariko bagurishaga no mu isoko bajyaga kugurishaho bashaka gusa twaravuga tuti igiciro tuvuge cy'ingano ni 50 ni leta yavugaga nk'ayo makusanyirizo noneho umuturage akaza kugurisha ingano aho ngaho kuko yabaga azi ko icyo giciro byanze bikunze arakibona urabyumva ariko ntabwo twigeraga dutegeka ngo umuturage utaraza kugurisha aho ngaho arabihanirwa ntabwo ari byo inshuro ebyiri muri Nyakanga no muri uku kwezi k'Ugushyingo impuzamashyaka P5 yandikiye Perezida Kagame imubwira ko hanakwiye kuba ibiganiro byasuzumirwamo uburyo bwo gukemura ibibazo impande zombi zitabona kimwe impuzamashyaka izwi ku izina rya P5 ihuje amashyaka FDI Inkingi Amaro People Congress PDP Imanzi PS Imberakuri n'ihuriro nyarwanda RNC ibi rero bikaba byaramenyekanye kuvejo ubundi ubwo muri ministeri y'ibanyi n'amahanga n'ubutwererane ya Afrika y'Epfo ministeri unyinu yiyobora rindiwe Nonce Basisuru yabibwiraga itangazamakuru ryo muri icyo gihugu kuri radio mpuzamahanga y'abafaransa RFI mu rurimi rw'igifaransa Victoire Ingabire Umuhoza perezida wa FDI yavuze ko ibiganiro ari ngombwa hagati y'izira mpande zombi z'abanyarwanda kugira ngo hashake umuturambye ibibazo biriho mu bibazo avuga harimo ubukene ubusumbane guhezwa mu rubuga rwa politiki akongeraho ko igihugu kitaba kigana heza mu gihe nta demokarasi kandi ko nta n'uwavuga amajyambere adaherekejwe na demokarasi ati niba dusaba ibiganiro nuko dushaka ko haboneka umuti w'ibibazo bya munzi igihugu mu rurimi rw'igifaransa rero yageze ati nous souhaitons qu'il y ait un dialogue entre
toutes les composantes de la société rwandaise pour essayer de trouver une solution durable vu en fait la situation politique dans notre pays, les problèmes qui continuent à engrainer notre pays, la pauvreté, l'inégalité, la politique d'exclusion. Donc il y a beaucoup d'éléments qui font penser que nous sommes en train d'aller dans une mauvaise direction. Parce qu'on parle du développement, mais on ne peut pas voir le développement durable s'il n'y a pas de démocratie. On ne peut pas voir la paix durable s'il y a la politique d'exclusion. Donc si nous demandons aujourd'hui le dialogue au gouvernement, c'est pour justement essayer de trouver ensemble la solution aux problèmes qui gangrènent notre pays. Na umubandi ba nyapolitike reka tunyarukire mu ishyaka ishema ry'urwanda perezida waryo ni Nadine Kasinge nawe aravuga ko mu ishyaka ryabo kuva hambere bamye bakize imbere inzira y'amahoro bagasanga rero koko kiriya gikorwa gikwiye ni kimwe mu bintu by'ingenzi navuga ko duhuriyeho noneho ubu ngubu niyo mpuzamashyaka kubera ko twebwe kuva mu ntangiriro kuva ishyaka ishema rya shingwa icyo twamye dushyira imbere ni inzira y'amahoro twamye tuvuga kenshi imishyikirano ndetse hari n'igihe cyabaye ko muri opposition ari twe twenyine twavugaga ibintu by'imishyikirano na FPR kubera ko twabonaga ko ari cyo kintu cyonyine abanyarwanda bakeneye cyazanira amahoro abanyarwanda twavugaga ko rwose ibijyanye n'intambara n'ubundi buryo wenda bwo guhindura situasiyo mu Rwanda ari ibintu bihenze cyane mu mafaranga mu bantu deja u Rwanda rumeze nabi rwaratonekaye cyane twebwe twifuzaga inzira y'amahoro kuva ibintu byatanga kuba rero n'andi mashyaka ya opozisiyo atangiye kubibona gutyo twe twumva ko ari ikintu cyiza cyaduhuza kandi ibutsa ko no tujya no mu Rwanda ikintu twashakaga rwose byari twashobora kuganira n'ubutegetsi mu buryo budahendanye nyine atari ukujya gufata ibihuguhawe cyangwa kugenerwa ahubwo ari dialogue iri equitable iyo niyo nifuje kuva kera ni nayo ubwo n'abandi niba babigezeho ubwo rwose turi kumwe 100% ubwo muvuga ngo ejo murabona hatamera neza mu gihe ibintu byaba bitagaruwe mu nzira nziza mufite icyizere cyo kubasha gufatanya n'abandi banyarwanda kugira ngo ejo hazaza nyine haze habereye buri munyarwanda murumva mubifite icyizere ko bishoboka rwose niyo ni nayo ni nacyo gituma dukomeza gushimangira inzira y'amahoro kuko nta munyamahanga wigeze aza kwanduranya mu Rwanda ni hagati yacu kandi igihe cyose abanyarwanda tuva indi imwe tuzakomeza gushyamirana nta mahoro kiriya gihugu gifite niyo mpamvu rero ari ngombwa ko abanyarwanda bose bahurira ku ntebe imwe bakagira ikintu bumvikanaho kugira ngo babashe kubana mu gihugu kimwe nta guhendana nta macenga bigakorwa mu nyungu z'abanyarwanda bose kuko niba hari umunyarwanda usigajwe inyuma cyangwa uhejejwe muri iyo mishyikirano cyangwa muri ubwo bwumvikane ayo mahoro rwose ntabwo azaba ari amahoro azahora ari amahoro acagashe cyangwa se nta nubwo ntabwo banyita amahoro ubwo rero ni ngombwa ko abantu bose bifuza ko ejo hazaza heza u Rwanda haba ku banyarwanda bose bahurira hamwe buri wese akicara buri wese akavuga inkiyetire ze abandi nabo bakavuga izabo bagashyira hamwe bakareba ikintu kibahuza ni ikihe bagaheraho bubaka igihugu. Ya ndagira ngo ngushimire cyane Nadine Kasinge uri perezida w'ishyaka ishema ry'urwanda utuye mu gihugu cya Canada twavuganaga uri muri leta zunze ubumwe za Amerika uri mu kazi wakoze cyane. Nakoze. Mu
Nkuko nabibabwiye mu ntangiriro, reka tugaruke ku nama nyunguranabitekerezo ku mahoro yabaye ejobundi, aho n'u Rwanda rwari ruhagarariwe hano mu Bufaransa. Mu kanya navuganye n'umunyamabanga wa Leta ushinzwe ibikorwa by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane, na Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, namubajije ibibazo kuri iyo nama n'ibifitanye isano nayo. Yari inama ya mbere ya icyo bise Paris Peace Forum, Forum de Paris sur la Paix. Yaba yateguwe mu rwego rwo kwizihiza imyaka ijana ya intambara, nako irangizwa ry'intambara ya mbere y'isi yose, armistice. Rero iyi forumu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatumiwemo kumwe n'abandi bakuru b'ibihugu na guverinoma, yarigamije kwiga ku byerekeye uko sistemu mpuzamahanga ku mahoro n'umutekano yifashe, ikaba yarigamije guteza imbere icyo mu Gifaransa bita multilateralisme, ni ukuvuga ibiganiro mpuzamahanga bishingiye ku miryango mpuzamahanga, haya umuryango w'abibumbye n'indi miryango. Rero ibiganiro byabaye byaganishaga mu kuntu twateza imbere iyi multilateralisme, byagaragaye ko muri iminsi ishize irimo ibangamirwa cyane n'ibihugu bimwe na bimwe, aho usanga bishaka gufata ibyemezo byonyine bitagishije inama ibindi bihugu. Rero muri rusange ni cyo ngicyo rigamije. Hakaba rero hari n'imishinga hariya aho bize la Villette, imishinga itandukanye yo guteza imbere ibihugu, guteza imbere ubukungu, gukurengera ibidukikije n'ibindi, nayo ikaba yari hari yaramuritswe aho ngaho. Rero ni inama ya mbere, hakaba hari izindi nama zizakurikira mu myaka iri imbere. Mu ruhame rw'amahanga kuri icyo kintu cy'inama nyunguranabitekerezo ku mahoro, ubona muri iki gihe u Rwanda rurebwa jisho rihe? U Rwanda rurebwa neza, kuko hari byinshi rwagezeho bijyanye n'amahoro n'umutekano muri imyaka 24 ishize, rutangwaho urugero muri byinshi tutabariyemo n'ibyamuritswe nyine bijyanye na no kurengera za parike y'Ibirunga, conservation. RDB rero uyu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere kikaba cyagihari kimuri ku mushinga wo kwagura parike y'Ibirunga kugira ngo ingagi zigenda ziyongera, zibone aho zizanange kuvuga ngo zinyagamburira, hanyuma binateza imbere ubukerarugendo mu Rwanda. Rero cyari igihe yari opportunity nziza ya RDB kugira ngo imurike ibyo dukora mu kurengera ibidukikije, mu kurengera ingagi no kongera parike y'Ibirunga, ndetse kugira ngo byongere ingufu ubukerarugendo muri karere kacu. Ambasade, ahubwo ukomoje ku ngagi, ni mpita nibuka ikibazo nabonye abantu bibaza, wagira icyo kivugaho cy'uko urebye yego ingagi zinjiza amafaranga menshi, nazo zigize ibyiza by'u Rwanda, ariko hari abantu babaye nk'abagira impungenge bibaza niba zititaweho kurusha abantu. Abo sinzi aho babikura, kubera ko ingagi, murabizi ingagi ziri muri kariya karere, muri ya parike, nizo ngagi zihari, nizo ngagi zonyine za buriya bwoko ziraga au de montagne zihari ku isi. Nuko rero twebwe nk'abanyarwanda dufite inshingano zo kuzirengera, tutazirengera gusa ku banyarwanda no ku bukerarugendo bw'u Rwanda, tuzirengera no ku nange kuvuga pour le compte de l'humanité, no kuvuga duhagarariye isi, kuko ibyiza nk'abiriya, inyamaswa nka ziriya, dufite inshingano zo kuzirengera. Hanyuma rero naho kwagura parike, no kwagura parike ho gatoya, abantu bimuwe bagomba kwimurwa, nako ni abantu bazahabwa compensation, ni ukuvuga mu Kinyarwanda ryo termine bazaharwa ikiguzi. Kandi ikindi ugomba kumenya ni uko buriya n'amafaranga ava mu ngagi mu bukerarugendo bwo gusura parike y'Ibirunga, hari igice cyayo 10% ahabwa iterambere. Ingurane, yes,
ingurani hazaba ingurani ariko icyo narinde mvuga nuko na namafaranga y'ubukerarugendo amafaranga yo gusura parike y'Ibirunga gusura ingagi 10% ahabwa iterambere rya kariya karere ry'abaturiye iyo parike bivuze ko abaturiye parike bagira babona 10% byavuye muri mu bukerarugendo ahabwa imishinga yo guteza imbere abaturage turiye kariya karere bivuze rero ko babifitemo inyungu nabwo ntabwo ari guteza imbere kubungabunga ingagi ntabwo ari uguteza imbere gusa amafaranga yinjiye mu bukerarugendo ahubwo ni no guteza imbere imibereho myiza abaturage baturiye iriya parike y'Ibirunga. Ya ambasaderi Olivier Nduhungirehe, tugaruke kubijyanye n'inama nyunguranabitekerezo kubijyanye n'amahoro. U Rwanda rurazwi ku isi yose yuko ruri mu bihugu bya mbere bigira uruhare mu kohereza abasirikare cyangwa abapolisi bajya kubungabunga amahoro mu bihugu binyuranye, ruri mu bya mbere ariko ni icya kabiri na Ethiopia. Aha, noneho se wabwira iki kubijyanye urumva nyine no gufasha abatuye isi noneho ku Banyarwanda ubwabo kubungabunga amahoro ya bene gihugu nk'Abanyarwanda ubwabo, wabwira abantu yuko nabyo ari ibintu Leta y'u Rwanda ishishikarira yitaho ishyiramo imbaraga kutireba gusa. Ndagira ngo wende ugire n'icyo tubwira kuko muri iyi minsi urabona twabonye ubutegetsi bwa Afurika y'Epfo bukomoza ku kintu cy'imishyikirano hagati y'abategetsi b'u Rwanda n'abatavuga rumwe nabo. Ibyo byose iyo hajemo ikintu cyo kuganira aba ari uburyo bwo kugira ngo abantu basigasira amahoro. Ibyo bintu nabyo ni ibintu ubutegetsi b'u Rwanda butekerezaho. U Rwanda ruri muri izi peacekeeping operations kuva mu mwaka wa 2004 aho rwatangiriye muri Darfur mu ngabo z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Impamvu ya biteye nta yindi ni ukubera nyine yuko u Rwanda navuga rwateranywe n'amahanga aho 1994 habaye genocide yakorewe abatutsi kandi yari umuryango hari ingabo z'abibumbye zihari mu Rwanda nizikora akazi kayo. Rero niyo mpamvu twiyemeje kujya muri peacekeeping, ndetse muri peacekeeping ifite akamaro hari ibyo bise protection of civilians in peacekeeping operations, ni ukuvuga kurengera abasivile mu bikorwa bya peacekeeping byo kurengera abaturage kubungabunga amahoro ku isi. Hari inama yabereye mu Rwanda muri 2015 yashyizeho amahame ya peacekeeping yo kurengera ibidukikije aho ibihugu byohereza ingabo byohereza n'amafaranga muri peacekeeping byiyemeza kurengera abaturage kurengera abasivile. Ibyo ngibyo rero tubishyiramo ingufu tukaba dukorana n'umuryango w'abibumbye twatumaze imyaka irenga 14 turi muri peacekeeping. Ni ibintu rero byiza u Rwanda ruzakomeza gukora. Hanyuma ambasaderi, ibi bivugwa na Afurika y'Epfo yuko abatavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda bifuza imishyikirano cyangwa ibiganiro. Ibyo nta comment mbifiteho. Hanyuma rero tugarutse ku rugendo mwagiriye hano mu Faransa, ndetse n'umukuru w'u Rwanda Paul Kagame yari ahari, umubano w'ibihugu byombi wavuga ko abategetsi b'u Rwanda n'abu Bufaransa bari gukoresha ibishoboka byose kugira ngo wongere ugire isura nziza ntabwo yaba kabije. None hari icyo mu Gifaransa bita mbese gusa nk'aho abantu bataba intorezo y'intambara cyangwa y'urwa y'inzangano. Namwe hagati y'ibihugu byombi murabona yuko umwuka mubi wabayeho, kurebana nabi, kutumvikana, ni ibintu bishobora kuba bigiye gusigara inyuma mu mateka. Nibyo, kuva President Macron yajya ku butegetsi umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa wateye imbere. Nk'uko mubizi, Perezida wa Repubulika yagiye mu Bufaransa mu kwezi kwa gatanu kwitabira inama ya Viva Tech, ariko akaba yaragiranye n'imishyikirano na Perezida Macron wanashyigikiye nyuma yaho Louise Mushikiwabo nk'umukandida
urwanda no mu Canada wa Afrika ku mwanya wa umunyamabanga mukuru wa Francophonie. Ubu rero na Perezida Macron akaba yarongeye gutumira Perezida Kagame kugira ngo yitabire iyi nama ya Forum de Paris sur la Paix. Byose biganisha mu gukomeza guteza imbere umubano, kandi ni byiza yuko ibi bihugu bikomeza kubana, gukomeza kugirana ubutwererane, kuko hari byinshi bikorana mu rwego mpuzamahanga nk'ibi twavugaga by'ama opération de maintien de la paix. Nabyo u Rwanda n'u Faransa birafatanya muri Afrika, rero ni ibintu byiza tuzakomeza gushyikirana, tuzakomeza guteza imbere umubano. Ngira ngo wabonye ko muri iyi minsi hari inama yagombaga kubera i Kigali, yari kubihuje abanyamakuru baturutse mu bihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa, yasubizwe ku buryo butunguranye. Hari abaketse ko byatewe no kuba Mikhail Jean yaba yarabwiwe nabi na bamwe mu Banyarwanda ubwo yakomozaga ku rubanza rwabo kwa Rwigara. Mwebwe musanga iyo yaba impamvu? Ibyo ntabwo mbizi, ntabwo ushobora kuba impamvu de toute façon, ariko ibyo ntabwo mbizi by'iyo nama, ariko ibyo ntabwo yaba impamvu. Ndagira ngo ngushimire cyane rero, wakoze cyane ambasade, wakoze. Okay. Merci. Dusoreze ku makuru y'imikino. Kuri uyu wa gatatu, ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ku batarengeje imyaka 23 yanganyije n'igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubusa ku busa. Ni umukino ubanza uri mu rwego rw'amajonjora y'amakipe agomba kuzajya mu gice cya nyuma cy'igikombe cya Afurika cy'ibihugu kizabera mu Misiri mu Gushyingo mu mwaka 2019, n'ukuvuga umwaka utaha. Rero uyu mukino wabereye mu karere ka Rubavu. Mu mukino kwishyura rero, ikipe y'u Rwanda izaba ifite akazi imbere y'ikipe yo muri Kongo Kinshasa izaba iri iwayo. Mu yindi mikino, Seychelles yakiriye Sudani banganya igitego 1-1. Ethiopia iwayo yahatsindiye Somalia 4-0. Ibirwa bya Maurice bitsindirwa ku kibuga cyayo na Kenya ibitego 5-0. Uganda i Kampala ibasha kuhatsindira Sudani y'Epfo igitego 1-1. Uburundi iwabwo bwitwara neza kuko bwatsinze Tanzania ibitego 2-0. Aha niho dusoreje amakuru y'uyu munsi. Turabashimiye mwese abayakurikiye. Ndashimira bagenzi banjye twafatanyije kuyategura, by'umwihariko Abeze Simpunga uyoboye gahunda za Radio Urumuri kuri uyu mugoroba. Mwese mukomeze kugira ibihe byiza.